ufite ijambo, icyubahiro n'ubutwari, uzana ishema mu muryango no mu gihugu. Rwanda nziza, gihugu cyacu turi bene Imana. ijabo ni umutima w'ubutwari, ni icyizere cyubaka ejo heza, ni akanyabugabo mu bikorwa, gukora cyane tukagera kure. Iyo umunyarwanda agize ijabo, ntatinya imihigo y'iterambere, yubaka igihugu n'umurava, agasigasira umuco n'amateka. Ugwema mu mitima yacu, ishema riduhuje twese, ishusho yo gukunda igihugu iduhesha kugira ikirekezo. Ijabo ry'Abanyarwanda ni imbaraga zo kwigira no gutsinda. Ijabo duharanira imbere heza, tubake u Rwanda rw'amahoro. Ijabo mu rubyiruko, mu bakuru no mu bato bose, tugire icyizere, biduteze imbere, tube ishema ry'igihugu cyacu. Iyo duhuje amaboko twese, takidashoboka ku Banyarwanda. Ubwitange n'umurimo mwiza bitanga umusaruro urambye. Isheja riba mu bikorwa biza, ishema rikadutera gukomera, ishinju n'ubutwari mu rugendo, biduha gutsinda ibigeragezo. Rwanda gihugu cyacu dukunda, tuzabiharanira iteka ryose. ijabo ritubera urumuri, rutuyobore mu nzira nziza. Ijabo ry'ubumwe, Ijabo ry'ubumwe, iterambere rirambye. twese hamwe Twese hamwe turi